Ubushakashatsi bwakozwe n'itsinda ry'abantu 23 baturutse imihanda yose bahugukiwe cyane ibijyanye n'imari n'ubukungu bemeje ko 73% by'abanyamishahara bahembwa neza umuntu yakwita ko bahembwa neza bashobora kumara imyaka 5 badafite ubwizigame bw'amadolari 1000 y'abanyamerika ni nka miliyoni imwe y'amanyarwanda cyangwa hafi aho ngaho bitewe n'ivunjisha kuvuga yuko umuntu yabahembwa neza ubundi akenshi bavuze umushahara wahaza ibyifuzo by'ibanze by'urugo cyangwa by'umuntu mu gihe cy'iminsi 30 ubundi ushakashatsi nk'ubu ngubu bwagaragaje yuko abantu bafite ubushobozi bwo kubona 16,000 by'amadolari mu gihe cy'umwaka wose ubwo ni hafi miliyoni 16 baze mu banyarwanda ijanisha rero ry'aba bantu rirenga 50% ngo ntabwo bashobora kugira miliyoni 4 z'amafaranga y'ubwizigame ubaze nk'ubu banyarwanda mu gihe cy'imyaka hagati y'umwe n'ibiri ibi ngibi rero bivuze iki ibi bivuze yuko kwizigamira ari ibintu bigora abantu benshi barenga ijanisha rya 50%. Abantu bakora ku mafaranga buri munsi ni ukuvuga nk'abakora ubucuruzi ku buryo bakira amafaranga ya buri kanya mu biganza byabo aba nabo burya ngo ntabwo bizigamira ubushakashatsi ahubwo bugaragaza yuko ari bo bantu batizigamira ku ijanisha riri hejuru igitandukanye n'abandi nuko bo usanga bafite amafaranga menshi kuri za konti cyangwa se mu mazu yabo niba hari abakiyabika mu mazu ariko mu by'ukuri ari amafaranga ari kuri konti uko yabangana kose ntabwo bivuga yuko ari ubwizigame ku bantu b'abacuruzi usanga rwose ari byo bakunda kugira amafaranga menshi ariko nyine ntabwo bayita ubwizigame kubera yuko usanga isaha n'isaha ari amafaranga ashobora guhita yongera akayashora mu bucuruzi akongera kunguka akongera akabika kuri banki gutyo bugacyongera yatwara mu bucuruzi ibyo si ubwizigame ubushakashatsi bugaragaza yuko aba bantu bakora ku mafaranga hafi ya buri munsi bayakorakora kubera ubucuruzi nabo kwizigama usanga ari ingora bahizi ubwo tukira aha ngaha bivuze yuko kwizigamira kugira ngo umuntu azahindure ubuzima ni ikibazo kigoye cyane kandi kigoye buri wese nyamara abahanga mu igenamigambi no mu bukungu kwizigama nicyo kintu cya mbere kibanze muri byinshi bagira inama abantu bashaka guhindura ubuzima nubwo bigoye nicyo cyonyine kizewe kurusha ibindi byose bagirwamo inama ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo Banking Rates gikora ubushakashatsi ku bijyanye n'ubukungu amafaranga n'imirimo ibyara inyungu kikanatanga inama cyagaragaje yuko uburyo bwo kwizigama kugira ngo uzagire amafaranga mu myaka iri imbere ari ibintu bigora cyane nyamara kandi bakagaragaza yuko ari bwo buryo abajyanama bakunda kugiramo inama abantu mu bijyanye n'ubukungu ariko kuvuga yuko kwizigama bigoye warangiza ukagarukira ahangaha ubundi nabwo ntabwo bihagije ahubwo iki kigo cyatanze impamvu zigera kuri 23 zigaragaza impamvu mu ntoki zawe cyangwa kuri konti yawe aho warahanyura amafaranga wakwita ko anafatika umushahara mwiza cyangwa se amafaranga wabonye meza agufasha ariko bikarangira umaze imyaka myinshi cyane ubuzima bwawe butarahindutse ndetse ahubwo ushobora kwibarira mu bakene izi mpamvu nubwo tutaza kuzirondora zose nizo zisobanura uburyo duhora mu bukene kandi dukorera amafaranga zinasobanura impamvu igihe twashyizeho yuko tuzaba twarangije guhindura ubuzima bwacu twavuye mu cyiciro kimwe twagiye mu kindi icyo gihe kigera nta kintu twahindutseho byose ni ibintu biri mu byo dukora bya buri kanya twisanga ariko byagenze reka rero tuvuge kuri izi impamvu ndavuga impamvu 10 gusa icya mbere mu buzima bwawe kenshi mu bijyanye no gukorera amafaranga ukeka ko uri umuntu w'imbaraga nkeya kandi yuko we uje ejo bundi mu bijyanye no gukorera amafaranga n'ubucuruzi cyangwa kwihangira imirimo cyangwa umushahara atari wowe w'igitangaza ugiye guca ku bandi wasanze muri ibyo bintu hanyuma ukagenda ukaba umuherwe kubera ko n'abandi byabananiye umva atari wowe kampara ugiye gukora ibyo abandi bananiwe byo kwizigama ukazagenda ukagira amafaranga ubundi ukuno gutsindwa kwa mbere kwahereye mu bitekerezo ntabwo uzigera na rimwe ugira ibitekerezo byo kuba umuntu w'umukire cyangwa se ukaze mu gihe wumva yuko atari wowe muntu w'igitangaza uje gukora ibyo abandi bananiwe mu mutima wawe uti hari abandi nasanze muri aka kazi abo ntibarakira hari abandi nasanze muri ubu bucuruzi baracyameza uko batangiye nanjye ngiye kubijyamo ariko byo gushaka amaramuko gukira byo ntabwo ari ibintu nashakira ahangaha mu bitekerezo byawe wumva gukira bizava handi intsinzi zose zitangirira mu kumva yuko watsinda no kumva ufitemo imbaraga zo gushakisha intsinzi no kuyibona mu kazi kose ugiyemo nabo ugasanzemo bose birashoboka yuko ari wowe wavamo wenyine cyangwa se abandi batekereza nkawe mugakira kandi bidasabye yuko ubonamo amafaranga menshi igisabwa ni ukwiga uburyo amafaranga ubona mwaho ngaho wayatwara mu buryo butandukanye n'uko abandi bayatwara icya kabiri ukunda gusuzugura kenshi cyangwa se nabwo hagaciro ibikorwa binini bigukorerwa kubera ko atari wowe wabishoyemo amafaranga ahangaha sinzi niba tubyumva kimwe ariko hari ibikorwa binini mu buzima bwacu bitwara amafaranga akayabo amafaranga atavuye mu mifuka yacu amwe mu mafaranga y'ibanze yakwitwa nk'igishoro cyadutanzweho kandi tugomba guheraho ubundi abahanga bavuga yuko hari amafaranga yatanzwe na leta
amafaranga ava muri leta akatugendaho mu buryo butandukanye. Urugero, nk'amafaranga za leta zishyura mu mashuri ku masomo y'abenegihugu. Leta igakoresha amafaranga menshi kugira ngo yubake ibikorwa remezo, ayikoresha mu kubungabunga umutungo wagufasha uraho hafi, amafaranga leta ishora mu bikorwa by'itumatumanaho, amafaranga leta igura internete, amafaranga leta ikoresha kwegereza amashanyarazi, n'andi mafaranga menshi cyane leta ikoresha kugira ngo ibintu byose bikorohere. Ubundi iki ni igishoro cy'akataraboneka ku muntu wese uri mu gihugu gifite leta ishobora gukora ibindi biku baturage. Ubwo tukira ahangaha wahita wumva abantu bose benda kunganya amahirwe. Kubera yuko niba ari abantu bari mu mujyi umwe bashobora kugira amashanyarazi ku buryo bumeze kimwe, imihanda ku buryo bumeze kimwe, internet ku buryo bumeze kimwe, ibikorwa remezo bindi ku buryo bumeze kimwe n'ibindi. Ariko hari umuhanga ubona ibi ngibi nk'igishoro cy'ibanze agatangira kubibyaza umusaruro. Ubushakashatsi bwakozwe na Go Banking Rates bugaragaza yuko iryo shoramari ryakozwe muri rusange rikorewe abantu benshi mu mafaranga y'umurengera atavuye mu mifuka yacu. Urugero nk'amafaranga leta ishobora gutanga ku ishuri kugira ngo abantu bige, utakagombye kubifata nk'ibikorwa rusange, ahubwo wowe ukumva yuko wowe ku giti cyawe harimo umugabane wawe. Noneho uwo mugabane wawe kubera ko leta iba yakubaze ijya gutanga ari amafaranga, ukamera nk'aho ariyo uhereyeho ukongeraho andi make ugatangira kuyabyaza umusaruro. Ngo birashoboka cyane yuko ari amafaranga leta itanga ku bwinshi ku bikorwa rusange, umuntu umwe ku giti cye ashobora kubibyaza umusaruro agahindura ubuzima. Ibyiza byo kubara amafaranga rero nuko nubundi leta iyo yarangije kubigukorera izaguma ibikore, ariko noneho ibyo izakoresha ubutaha na amafaranga wowe izakuvanaho cyangwa se izabikorera abandi ariko bigizemo uruhare. Nuko uvuga iki rero, ni nkaho umaze kujyamo ideni leta kubera ko nibatangira gukora ibindi bikorwa remezo, uko byagenda kose ugomba kubigiramo uruhare. Hari amafaranga azakuvaho noneho agatangira gukorera abandi bazaza nyuma yawe. Niba ibikorwa remezo byatanzwe amafaranga menshi na leta utarabibyaje umusaruro, uko byagenda kose leta izakomeza akazi kayo. Ariko igitangaje uzabumeze nkaho urimo ideni udashaka kwishyura, kandi noneho wongere utanga amafaranga ku buryo budashidikanywaho leta iyakoreshe mu gukora ibindi bikorwa remezo bizakora nyuma yawe. Ni nkaho amafaranga y'umurengera leta yatanze wowe utayabyaje umusaruro, ahubwo leta yabigendeyeho ikwaka andi mafaranga kugira ngo ijye gushora mu bindi bikorwa binyuranye by'ahazaza habandi. Biragoye cyane ko hari umunyagihugu utahura n'ikintu cyitwa umusoro. Umusoro ni inkunga ikomeye cyane abaturage batera leta kugira ngo leta ifashe ibiragano by'ahazaza. Birasaba rero yuko ibikorwa remezo leta yabanje gushyiraho mbere ubibyaza umusaruro, noneho leta mu gihe uzaba watangiye kuyifasha nawe ntuzabumeze nk'umuntu uri muhomba. Tumaze kuvuga yuko utajya wita ku bintu binini binini birimo igishoro cy'ibikorwa bihuriweho kiba cyashowe na leta. Ibingibi bishobora gukorwa ubizi cyangwa se utabizi, ariko noneho igitangaje nuko utita ku bintu binini cyane ariko ntiwite no ku tuntu dutoya, natwo ntabwo uduha agaciro. Uko kudaha agaciro utuntu tungana urwara kandi duto duhora mu buzima bwawe bwa buri munsi, bifite ikintu bibangamiraho cyane ku iterambere ryawe. Ndaguha urugero, ufite akazi kagusaba kukajyaho buri gitondo. Wowe uhitubara yuko ubwo ubonye akazi ikintu kibanze uzakenera amafaranga y'urugendo kurya saa sita, wenda ukabara n'itumatumanaho. Ariko wibuke yuko ukibyuka wabanje kujya mu bwiherero, urangije kujya mu bwiherero usunika amazi kugira ngo umwanda ugende. Ayo ngayo ni amafaranga wakoresheje urupapuro rw'isuku. Ayo ni amafaranga wakoze isuku bwawe, ukoresha umuti w'amenyo, ukoresha amazi woga mu maso, ukoresha isime, na mu gitondo wabyutse mu mashuka kandi waruryamye kuri matela n'igitanda. Ayo ni amafaranga yose kandi ugomba kubarira buri munsi. Ni amafaranga wakoreshaga kugira ngo witegure kujya ku kazi, wariye umugati mu gitondo cyangwa se wanyweye icyayi. Biriya byose birimo nari ya mazi, umukozi wagufashije guhanagura inkweto no gutera ipasi, umukozi wagukinguriye mu gitondo ugiye ku kazi, amanita wakoresheje mu gitondo ubaza bosi niba ari bukandagire muri ofise, byose ayo ni amafaranga ukoresha kugira ngo akazi kawe kagende neza. Hanyuma nimugoroba utashye ucana umuriro buri munsi kugira ngo ucameke televiziyo, ugura bano za internet yo kujya kuri Instagram kugira ngo uruhuke, witera umuvu mwiza kugira ngo ku kazi uzabe uhumura neza. Ibyo byose bibari mu mafaranga y'igishoro kubera yuko uzakenera uko byagenda kose mu gihe cy'ukwezi. Bibaye ngombwa wareba aho uzajya wandika ibi bintu mu igenamigambi yawe. Icyo bigufasha ni iki? Ni ukumenya uko upanga ubukungu bwawe, noneho hakabona kuzamo kwizigama mu buryo bwumvikana. Impamvu ya gatatu izatuma uhora mu bukene, urakora cyane pe ndetse ukoresha imbaraga nyinshi, ariko ntabwo ujya wibuka kwihemba. Kwihemba ntabwo ari kwihemba gusa, ni ukwihemba bwa mbere. Kwihemba cyangwa se kwishyura bwa mbere ubundi bishatse kuvuga iki?
bivuga kwibikira amafaranga runaka, amafaranga yaba make cyangwa menshi, ariko ibyo ngibyo ukabikora mbere yuko ugira ibindi bintu byose ukora ukoresheje amafaranga, wayavana mu mushahara wawe cyangwa mu bucuruzi bwawe. Ndabisobanura neza. Niba warashoye ku isoko amafaranga 1000 wenda ukarangura inyanya, hanyuma bikagera nimugoroba inyanya wacuruje ukazivanamo 1500, mu buryo bwumvikana ni nkahungutse 500 koko. Ariko ubibaze gutya harimo kwibeshya cyane, kubera yuko aya 500 wita inyungu harimo amafaranga yo kugura umwanya wamaze ku isoko, ayo ntabwo urimo yabara ku ruhande kandi washyize mu nyungu. Ubwa mbere ugomba kwishyura uwo mwanya. Umwanya wawe uzawishyura bitewe n'uko uha agaciro, agaciro nako uzakabara bitewe n'umusaruro ubyaza umwanya. Hari amafaranga waririye cyangwa ntiwariye ariko agombaga kurya mu gihe wari muri ako kazi, ubwayo nayo agomba kujya ku ruhande. Hari amafaranga y'impanuka ugomba guteganya kuri buri gikorwa cyose cy'ishoramari. Abacuruzi barabizi cyane, hari amafaranga yitwa ay'impanuka agomba kujya ku ruhande. Hakaba noneho amafaranga wagombaga gutanga cyangwa se uri butange ku musoro n'ibindi byinshi cyane. Muri ibi ngibi ubwo ngubwo usigaranya ngahe? Wowe se urahagana hehe ko ntigeze numva wihemba? Nta gaciro wibariye kandi wowe ni wowe byose byakomotseho. Icyo abahanga bavuga cyagufasha cyane kuva muri ubu bukene uhoramo buri munsi ni ukubanza kwihemba bwa mbere. Ubyumve neza, ntabwo ari kwihemba gusa, ahubwo ni ukwihemba cyangwa kwishyura bwa mbere. Pay yourself first. Iyishyure bwa mbere mbere y'uko wishyura abandi bose. Mbere y'uko wishyura abandi bantu bose, iyishyure bwa mbere. Gusa ibi ntabwo bivuze yuko ibintu utagomba kubyishyura nabyo, ahubwo birasobanuka neza gutya. Aya mafaranga wishyuye mbere rero ni amafaranga wigenera adafite ikibazo icyo ari cyo cyose. Ayo mafaranga ugahita uyizigama ukayashyira ku ruhande, noneho bya bindi byose wakoraga ukabikora warangije kwizigama. Naho gufata amafaranga ukayakemuza ibibazo byo mu rugo cyangwa se ukagura ibindi bintu wari ukeneye mu bundi buryo, buriya ntabwo ari ukwihemba, ahubwo urimo urakora ibijyanye n'inshingano zawe za buri munsi zo mu rugo. Buri gikorwa cyose ukora kikagusigira amafaranga, banza wigenere umushahara kandi uwihembe nta kirarane. Kubera yuko ari amafaranga yose ubona baguhemba bakubwira yuko ari umushahara wawe, ntabwo yose ari umushahara. Ubyumve neza, reka nguhe urugero. Ku bantu bahembwa, nusoma mu byo bagendeyeho bakugenera umushahara, nk'uyu munsi wenda reka tuvuge yuko hari umuntu uhembwa 300,000 by'amanyarwanda. Aya mafaranga 300,000 wita umushahara wawe, bagendeyeho bakubwira ngo uzajyuza ku kazi buri kwezi tuzajya tuyaguhemba. Uzasanga umukoresha afite ukuntu yagabagabanyije ku buryo bukurikira. Hari amafaranga umukoresha abara nkaho ari y'urugendo akashyira ku ruhande azajya gufasha kugera ku kazi, ubwo tuvuge ko ari 50,000. Hari amafaranga umukoresha yise ayo gukoresha mu rugo, nayo tuvuge ko ari 100,000. Hari amafaranga rero none umukoresha ashobora kwita nk'ayitumanaho, amafaranga yo gukoresha mu bindi bikenewe byose tuvuge yuko aya nayo ari 100,000, byose hamwe ni 300,000. Ubwa amafaranga umuntu yakwita nkayo gukoresha ibindi bisigaye bitasobanutse neza y'100,000, urebye wasanga ariyo umuntu uhembwa 300,000 yakagombye kwita umushahara, kubera ko ari yayandi yose afite ibintu agomba gukora mu gihe cy'iminsi 30 kandi bitahinduka. Aya mafaranga y'100,000 niyo akwiye kuvamo ikitwa umushahara wawe noneho. Pay yourself first, ihembe bwa mbere. Ni ukuvuga ko aya ngari agomba kuvamo amafaranga y'ubwizigame. Uko umukoresha aba yabipanze mu mushahara wawe, ababizi neza yuko nta kintu cyo kwibeshya na kimwe kirimo kwa amafaranga guhaye, nta kintu yakumarira igihe wakwibeshya n'akantu na kamwe kukuntu we atabaze umushahara agomba kuguha. Ubuhembwa make cyangwa se uhembwa menshi, umushahara mutoya cyangwa munini, uko byagenda kose umushahara wawe ugabanyije muri biriya bintu. Umukoresha yakugeneye umushahara akurikije ibintu by'ingenzi n'ukuntu isoko rimeze, ni ukuvuga yuko amafaranga ugomba gusagura ari make cyane. Nyamara hari ingero z'abantu runaka, uretse ko wenda bashobora kuba ari bakeya, bakubwira yuko bakoresheje imishahara yabo ubuzima bwabo bugahinduka burundu, bakakubwira yuko bakoresheje umushahara wabo ukababera itangiriro ry'igishoro no gushora imari ndetse bikabagira abaherwe. Ni bakeya yego, ariko ntibabura. Muti rero babigenza gute? Ni ya nama ya gatatu. Nyuma yuko bosa kwishyura umushahara wawe, emera yuko bosa abize neza yuko umushahara n'ubundi awuguhaye kugira ngo udapfa, ariko ntacyahinduka ku buryo ubuzima bwe bugomba kubaho. Noneho rero igisabwa ukamera nk'uyibabaza ugakora ya principe ya pay yourself first, ihembe bwa mbere. Impamvu rero ugomba kwihemba bwa mbere kandi bikakugora cyane, ari no mpamvu kwizigama ari ikintu kigoye, nuko mu mushahara boss yagennye ntabwo agennye yuko ufite inshuti ugomba gusangira nazo. Izo ni ngombwa kandi kenshi uzahura nabyo cyangwa uhura nabyo niba ukorera amafaranga. Boss ntabwo yigeze abara yuko ufite umuryango uri ku ruhande ugomba kukubaza amaramuko. Ntabwo bosi igeze ateganya yuko ufite murumuna wawe. Bosi ntiyateganyije yuko kuwa gatanu ushobora kujya kubyina cyangwa kunywa gacupa.
Mu mushahara boss yaguhaye ntabwo harimo amafaranga ya bonema yo kugura ikarita yo guhamagara cyangwa se kugura bonema ya televiziyo. Ntabwo harimo amafaranga yo guhemba umuzamu cyangwa se n'ibindi bikorwa biraho ngaho wakwitekerereza. Nyamara ni ngombwa mu buzima bwawe. Niyo mpamvu yakubona ukabona amafaranga yose abakoresha baguhaye cyangwa se yo winjije mu bucuruzi akunyuze mu ntoki nk'uyu munsi ejo urayabuze. Ni impamvu yuko utabaza ibintu bito bito by'ingenzi mu buzima bwawe kandi wenda ibyo bintu byari ngombwa. Tugiye ku mpamvu ya kane ituma udashobora kuba umukire. Iri ryo ni isomo ry'ubuzima. Ntabwo utandukanya kumenya neza ibyo ukeneye n'ibyo ushaka. Needs and wants. Nkeneye iki noneho jyewe ndashaka iki? Aya ni amagambo abiri mu cyongereza biratandukanye cyane. Ibyo nkeneye needs, ariko ibyo nshaka byo ni wants. Ibi bintu biratandukanye pe. Bifite ikintu bivuze cyane mu bintu bijyanye no kwiteza imbere n'ishoramari yewe. Ibyo nshaka ari byo wants, ni ibintu biri mu bushake bwanjye ku buryo numva uwampa amafaranga rwose nahita nihuta nkagenda nkabigura ku buryo ariko ntabibonye mu buzima ubuzima bwakomeza. Ahangaha twatanga urugero. Nanjye wampa amafaranga uyu munsi nahita ngura imodoka yitwa Lamborghini, ndayikunda cyane. Wampa amafaranga nahita nubaka inzu ahantu kuri plage ku mucanga nziza. Izo ni wants, ibyo nshaka. Ariko ibi ngibi ntabibonye nta kintu naba. Mu gihe ibyo nkeneye byo ibyitwa needs, ni ibintu by'ibanze ubuzima bwanjye bugomba kubakiraho ku buryo ntanabibonye ubuzima butakomeza. Ibyo ni ukurya, ni ukuryama, ni ukunywa, ni ugusinzira, ni ukuva ahantu hamwe nkajya ahandi mbashije kwishyura nkabona uko nishyura. Iyo rero utaramenya neza gutandukanya ibyo ushaka n'ibyo ukeneye, ubona amafaranga wari wavunikiye ku buryo bukomeye cyane, ariko wajya kubona ukabona wakoresheje ibyo ushaka. Rimwe na rimwe ahubwo ibyo ukeneye bikaburiramo. Niba utaratandukanya ibi ngibi, ntabwo gukira kwawe biri hafi ahangaha. Kubera yuko gukira kwa mbere ni ukubanza gatoya kwirengagiza ibyo ushaka wants, hanyuma noneho ukita cyane kuri needs, amafaranga asigaye kuri needs cyangwa se ibyo ukeneye ukayabika, akaba ariyo aba umushahara wawe wa mbere, ukayabika nyine akaba ubwizigame. Icya gatandatu, ntabwo ugira ingengabihe y'igihe runaka, ukwezi cyangwa se icyumweru cyangwa umunsi. Ubuzima bwawe kenshi ubutekereza mu gitondo ubyutse cyangwa se ukagendera ku ngengabihe z'abandi. Ukavuga uti kubera yuko ari ku wa mbere ubwo nta kabuza n'umunsi w'akazi, kubera ko ari muri weekend nta kabuza n'umunsi wo kuruhuka. Iyo si ingengabihe yawe, ni ingengabihe rusange abandi bashyizeho. Ukwiye kugira ingengabihe ihereye ku munsi, ukagera ku cyumweru, ku kwezi, hanyuma ukagera ku mwaka. Uko ugenda wivana mu gikundi rusange ugatangira kubaho ubuzima wagizemo uruhare mu gupanga, ni ingenzi cyane mu gushyira ku murongo ibintu byawe no gutekereza uko ejo hawe hazaba hameze. Ukwiye kubaho ugendera ku ngengabihe zakozwe n'abandi. Iyo udakora ibi ngibi birangira aho gukora ibyihutirwa ukeneye, utangira gukora ibyo ubonye byose. Icya karindwi, urashaka kuba umukire hakiri kare kandi byihuse. Kuba umukire hakiri kare kandi mu buryo bwihuse, ubundi byakabaye ari ibintu byiza pe, byiza rwose, kubera ko n'undi gukira ushaje sinzi niba hari ubyifuza cyane adashobora kwenjoyinga ubuzima bwe. Ahubwo icyo bavuga ahangaha ni iki? Kuba ushaka gukira byihuse cyangwa se vuba vuba bituma haba ibintu bibiri by'ingenzi. Icya mbere ni uko ukora amakosa menshi ashobora kuganisha mu rwobo aho kugira ngo ahubwo wisange uri umukire. Ikosa rya kabiri ni uko bikunyuza mu nzira z'ubusamo, bikarangira utageze aho wateganyije kujya kandi wenda ubaye ikajorite. Gushaka ubukire bwa vuba vuba bihagama benshi. Hari abantu bagize ibibazo kubera kunyura muri izi nzira. Ibi ngibi ariko nanone ntabwo bikwiye kubuza umuntu gukora vuba vuba cyangwa se gukora bwangu. Rindira kubera yuko iyihuse n'ubundi ngo yabyaye ibihuminye. Unyure mu nzira zemewe n'amategeko. Icya munani, ntabwo uzahana amafaranga yawe ajya ubona kunyura mu ntoki bugacya wayabuze. Biracangacangana cyane ndetse ibi ngibi biba ku bantu benshi. Kuba ejo warahembwe cyangwa se warakoze deal ukabona amafaranga, ariko washira icyumweru kimwe ugatangira kuguza itike yo kukugeza ku kazi, cyangwa se ukibaza aho amafaranga yawe yagiye kandi n'ibibazo wari ufite bitarakemutse. Kubera yuko ubizi neza yuko amafaranga yawe nta wayariye rwose, ugatangira kwibaza uti ko ntayariye, nta n'undi wayariye byagenze bite. Ariko hari icyo utagenzuye neza. Nigeze kuvuga kugenzura no guha agaciro utuntu duto duto cyane. Ibikomo wambara ku maboko, amasaro n'imitako wikwiza kugira ngo ube mwiza, ibirungo by'amavuta y'ubwiza, gusangira na benshi kandi mufitanye gahunda b'abashuti bawe, ukishyura fature, kwishyura umuriro n'amazi, kwishyura isuku n'umutekano, kuvugira kuri telefoni igihe runaka, kugura internet no guhitamo iyihuta kurusha izindi, kurimbisha iwawe no gutuma abashyitsi bakubona neza, gutanga twa tipu mu kabari, guhindura isabune n'amavuta wakoreshaga kubera yuko ibya mbere byaguteraga ibiheri, kugira ubuntu kenshi ugafasha abantu usanze babaye bari mu muhanda, n'ibindi byinshi cyane.
umuntu yabyita yuko ari byiza, ariko uko byagenda kose ibi byose mvuze n'imindi ntarondoye ngaha ahagwa amafaranga yawe. Bene ibi bintu bito bito cyane mu buzima bwawe, ubundi nibyo bimara amafaranga, kubera ko kubigenzura kwabyo biragoye. Ntabwo ufite agatunzi mu nzu, ubimenye neza, mu rugo rwawe cyangwa mu mufuka wawe nta nyatsibamo, nta nubwo ufite isarusahuzi yanditswe mu bitabo na Alexis Kagame, mu mufuka wawe nahasanzwe nk'abandi, nta mujura muhura mu nzira kugira ngo akwibe. Ahubwo icyabaye ni cya kindi utatekerejeho cyane, nuko hari utuntu duto dutwara amafaranga wakwita mato cyane, mato rwose anga n'urwara, ariko ntabwo turatuntu uje twandika mu bintu by'ibanze ukeneye. Icyakenda, ubwawe ntabwo ujya wishoramo imari ngo ugire ubushobozi buhagije kwishoramo imari, cyangwa se kugira umuntu w'ubushobozi burenze ubwari busanzwe. Bishobora kuba bitumvikana neza, kwishoramo imari mpaha bushobozi ni ukwiga ibyo utaruzi byagufasha no kwagura imikorere. Hari amahugurwa n'ubumenyi ukeneye kugira ngo ibyo warusanzwe uzi byongere kandi wige ibintu bishyashya. Muri ibyo ngibyo warukeneye ushyiremo na Google, ubungubu bisigaye yarabaye umwarimu wa benshi. Niba utaramenya akamaro ko kwihugura no kwishoramo imari kugira ngo ube icyarimwe gishya, ugire ubumenyi n'ubuhanga burushije ubwo warusanzwe ufite, uracyafite ikibazo gikomeye cyane kandi bizakugora. Ukeneye kubanza kumenya yuko wowe ushaka gukira, mbere yo gukira ukwiriye kubanza kugira ubushobozi bwo gukira. Ubushobozi bwo gushaka ubukire no kwihugura no kwiga yewe no kwiyubaka mu buryo bw'umubiri, kurya ibintu bituma ugira amarangamutima meza. Ibyo ngibyo bishingiye cyane cyane ku nshuti ugira zikuganiriza, ibitabo usoma n'ibindi. Hari ukurya noneho ibintu bituma ugira ubwenge burushije ubwo wari ufite, nabyo biri mu bitabo. Kwiga no kwihugura ibindi wabikora kuri Google ugafata umwanya wawe. Hari no kurya ibintu bituma umubiri wawe ugira imbaraga, imbaraga z'uburyo bwose zivuye mu biribwa. Ibyo ngibyo nibyo umuntu yakwita kwishoramo imari no kwiyubakamo ubushobozi. Kwishoramo imari mpaha ubushobozi, ukwiye kuba umuntu uhora wivugurura kandi ufite ubushobozi ubwo ari bwo bwose. Icyacumi rero, iyo ubonye amafaranga ntabwo ujya ugura imitungo itimukanwa. Ibi nabyo niba utarabikora gukira bizakugora cyane, kubera yuko abakungu bashora imari mu byitwa assets, ni ukuvuga imitungo itimukanwa n'ubutaka cyangwa se amazu n'ibindi byenda gusa nabyo. Ubu ngubu izindi assets zikomeye zitari izo ngizo ni ibijyanye n'isoko ry'imari n'imigabane. Amafaranga yawe niba ujya uyabona ukaba ari amafaranga ujya ubona uko yabangana kose, adashoboye kugura ubutaka ntagura inzu, yashore mu isoko ry'imari n'imigabane, kubera yuko ho usanga imigabane ari ikintu kigura amafaranga make. Mu Rwanda nzi ibigo bikomeye cyane, bikomeye rwose by'ubukire butangaje, urugero nka za Blarirwa, za MTN n'ibindi, aho usanga umugabane umwe w'ibyo bigo ushobora kugurwa amafaranga yenda kungana n'ayagura umugati. Ni amafaranga make wabona, yashore muri assets cyangwa se mu mari n'imigabane. Inzira yo gutera imbere ntabwo ari ibintu byoroshye, birakomeye mu by'ukuri. Ni no mpamvu kuyinyuramo bisaba kwitwararika cyane, bisaba gushyira inyuma ingeso runaka n'imyitwarire runaka biguhuza n'abandi bantu benshi, kubera ko uko abantu baba benshi kurushaho niko bagira imyitwarire isa naho ibahungisha amafaranga. Ngiyi imwe mu myitwarire yawe, ntabwo ushobora gukira mu gihe utarahindura byinshi muri ibi bintu tumaze kuvuga ahangaha. Mbifurije gukira mwese kandi Imana ibibafashemo.